nama uyu nawe yabazaga ikibazo agira ati se iri ni uw'isiramu yabivuga iki ku bijyanye na twa utuvidewo twari tumaze iminsi duwucaracara mu bantu tujyanye no kuba umuntu yagurisha ingingo z'umubiri we yabonye ngo hari ahantu bajya umuntu akaba yatanga amano watangaya igikumwe ku mano yo ku birenge cyangwa se ugatanga amano abiri buri uko utanga menshi ni nako amafaranga wafataga yabaga ari menshi miliyoni miliyoni guhera ku icumi kuzamuka idini ya iyo isilamu bivugaho iki iki ni ikibazo kimeze nka kirere rimaze gusubiza yuko ari insano mpamvu ukuntu uko ni uko ikiremwa muntu gifite umugenga umugenga wacu ni amasobanu wa tani ni nayo mpamvu ubundi twebwe twitwa ibadala abagaraguba ama niba ujya gusarijuma muzajya mukunda kumva ari jambu ibadala ba Allah ya ibadala ba Allah, نيو قرآن سانغمو مي سورة الفرقان أو الله سبحانه وتعالى فغتي وعباد الرحمن أبا قرقوا الرحمن يرمو وي بارانغ نيبي بنيبي بنيبي الله سبحانه وتعالى نهيشي كان يجيات كي تبا قرقوا به نمري الله رفغت يا عبادي يمي با قرقوا بانجي قل لعبادي غير با قرقوا بانجي نمري حديث القدس يا ذر أهو الله سبحانه وتعالى وبقي قمج كدوها ما قرد كي تبا ya ibadi ya ibadi ya ibadi ya ibadi banjye yemwe bagaragu banjye kugeza ubwo haditse irangira avuga ati ya ibadi inana amaro ko yewe ibagaragubange mu by'ukuri ibyo mukora ni ibikorwa mwikorera mu bwanyu wasuye iha na kuma ndabibara nkabyandika fuma uwa iyaha ndetse nkazabibahembera ku munsi wa nyuma famano ajada hakayarana uzabona ibyiza kubera ibyo yakoze faya n'ahamadira azashimire allah wa man wajada ghayra dhalika nuzabona ikinyuranyo cy'ibyiza fala ya rumanna illa nafsa na uwundi arenganya uretse wubwe urabona ko ni henshi cyane imana yagiye twita kandi koko niko bimeze niko no muri hadisi mu y'imana salallahu alayhi wa yavuze ku n'umugore iravuga iti la, la tamnau ima allahi masajid allah muramenye ntimukabuze abaja b'imana ubundi umuja aba ari gore mu kinyarwanda nyuma y'imana asoromaho abayisilamu yise abagore yuko ari abajabande ntabwo ari umuntu uwo ari we wese kuko imana ntabwo ubwisilamu bwemerera ko umugore umuja ahubwo inyuma y'imana yavugaga yuko abagore ni abajabimana nkuko abagabo ari b’imana twese imbere y'imana turabajana n’abagaragu nta kindi turi cyo uretse ko turabajana bagaragu niyo mpamvu rero iri zino ubwaryo rigomba kugira icyo rigusobanurira ko umubiri wawe n'ibice byawo ntabwo ari ibyawe ntabwo ariwe wabyihaye haruhakuremye niba rero hari uwabiguhaye nta burenganzira ufite bwo kugira icyo wagurisha kuri uwo mubiri kubera ko umuja burya umuja ntacyo yakora atagiherewe uburenganzira na bosi we cyangwa se umucakara aba rero ntabwo yigeze aduha uruhushya rwo kugurisha ingingo z'umubiri niyo mpamvu abamenyi uruhushya batanga ni igihe ari abaganga bagaragaje ko hari mugenzi wawe ufite ikibazo akaba ubuzima bwe buri mu kaga akeneye amaraso urugero biremewe ko wayatanga nabwo kirazira kugurisha ariya maraso bikadararika abaganga bashobora kubona ko hari umugenzi wawe ufite ikibazo cy'impyiko ukaba wurita iyo ariyo kumufasha mu gihe muhuje amaraso ukaba wamuha impyiko akabasha kubaho ariko nabwo ntabwo wemerewe kugurisha kandi nabwo ni igihe nta ngaruka biguteza naho biriya byo kugenda abantu bakabakata amano bakabaca intoki subhanu kiriya ni cyaha kiremereye cyane kiriya ni cyaha kiremereye cyane ku rwego rurenze idini mu bintu yaje kurinda harimo ubuzima bw'abantu hepfo do na fuso bwaje kurinda imibiri y'abantu

ntabwo ubusilamu bubyemera ntabwo ubusilamu bubyemera kugeza ubwo idini ribuza kuba wagurisha intwaro mu gihe cya fitna igihe abantu bafitanye ibibazo ukaba wagurisha intwaro ntabwo idini ribyemera byinjira mu byo bita babusa deveriya ubusilamu hari ibintu bubuza kubera ko hari ibindi buri gukumira bishobora kuba ibyo byose rero tugomba kubitekereza idini mu bintu yaje kurinda bitanu bikuru harimo icyo bita hefudu nafisi ubusilamu bwaje kurinda imibiri y'abantu kurinda ubuzima bw'abantu ni nayo mpamvu idini yashyizeho baburifududu warijinayati wadiiyati umuryango ujyanye n'ibihano bitangwa ndetse ndetse n'ibyiru icyo baca umuntu bijyanye n'umuntu wateje ikibazo ku buzima bwe ku mubiri we wamukomerekeje wamwishe hari ibihano byabyo mu idini ibihano byo gutega abantu ukabambura ibyabo cyangwa se ukabica iyo bigeze ku rwego rwo wateza umuntu ukanamwica hari ibihano byabyo kubera iki ubusilamu bubishyiraho ni ukugira ngo burinde ubuzima bw'abantu ni ukugira ngo burinde ubuzima bw'abantu rero reka ntabwo biriya bintu biba byemewe n'abajya kubikora n'icyaha kiremereye baba bari gukora mu idini babaza bibazwa imbere ya rwose umuhanda aho utanga umuyisilamu yarakwiye kwirinda ibintu nka biriya kuko ntabwo byemewe